da se vende. Amazina nitwa Ikimpaye Anne Marie, aba ndi presidente wa koperative ya Murindi. Uyu munsi rero tunejejwe n'ibyiza umuterankunga wacu Anne yadukoreye, yatwishyuriye mitiwere makecuru bo ku Murindi n'imiryango yabo. Uyu munsi nicyo cyaduhuje, tuje kwishimira mitiwere yatwishyuriye. Aba bose uko bari aha n'imiryango yabo yatwishyuriye mitiwere, turamushima ku byiza yakoze, tumuhaye amashyi, tumuhaye n'imbunda. Turamushimiye. Abana bacu bajyaga bajya ku ishuri bakarwara igihembwe kitarashira, abana bacu barwara bakabura uko bivuza, bakabatwoherereza badafite mitiwere. None ubu turishimye, twese twabonye mitiwere. Dushimishijwe rero n'ubufasha yaduhaye bwa mitiwere. Tumubwira ikibazo twari dufite ko nta mitiwere twagiraga, yararize cyane. Uyu munsi twibuka amarira yarize, ariko tumubwira ngo Imana yo mu ijuru yamuhanagure, kuko turi kumusengera kubera mitiwere yaduhaye. Uyu munsi turibuka inka twitiriwe uwo munsi yatwemereye mitiwere. Iyo nka twagiye kuyireba yari yabyaye ifite akanyana, tukita Aneti kubera ko ari waduhaye mitiweri. Nanjye ndi umuhamya wo kubihamya. Iyo nka Aneti ni njyewe uyiragiye, ndi umwanditsi wa koperative Icyerekezo cy'aborozi ba Murindi. Iyo nka ubirahaka ifunze ukwezi. Aneti turamushima cyane. Aneti umukecuru ungana nanjye yaradusuye aratwishimira cyane. Umukecuru rero rwose yarababaye cyane kubera ibibazo yari asanze turimo, ariko avuga yuko agiye kuduha mituweli, abana bacu bakajya babona uko bivuza, natwe tukivuza. Rwose turishima cyane, ariko yararize amarira menshi cyane yumvise ibyacu. Ariko ndamushima kugeza ubu ngubu. Ndi umuhamya kuvuga ariko ihora imuha umugisha. Aneti ni umubyeyi mwiza, ni ukuri ni umubyeyi mwiza. Yaduhaye mituweli uwo munsi, ndabyemeza ko yabitubwiye tugiye kureba inka kwa Vensa. Vensa niho yari iri, tuyita Anita. Turanamubyinira, turaririmba, turanezerwa. Imana yo mu gihugu cyo mu ijuru ijye imuha umugisha Aneti. Aneti Imana imuha umugisha. Natwe turashimira Aneti. Reba utu twana arimo arihirira mu Rwanda rw'ejo, ni ukuri Imana izamuha umugisha. Utu twana tuzakura, tuzahora tumwibuka. Ni ukuri mureba utu twana. Bana ba muzamura amaboko mwishimire, mwezerwe rwose. Imana ni nziza, kandi umubwiye ngo wowe wagwanye ntabwo wakoreye ubusa. Namwe turabagaho kwihamya. Iyo mwe yari iri mu rugo, baje mu rugo kwiyita n'ikimenyetso. Aka kana ni kakandi kasingire wa mukobwa w'inzu. Yego, izi mituweli twazibonye, turabashimira.